abari muri stade Nyamirambo n'abantu bigometse ku ihuriro ry'urugaga ku ihuriro ry'ihuriro ry'abavuzi gakondo Uwimana Betty yari unyungirije yari vice president yari unyungirije biba ngombwa rero yuko ahita yigumura aragenda azana abantu mu karere ka Ngororero abajyana muri hotel 10-2 afatanyije n'umuyobozi w'umudugudu bita Aimable Sandro baratora bavuga ko bashyizeho ari inama rusange mu by'ukuri nta bandi bantu bahamagawe harimo n'abandi n'abantu batarenze 10 cyangwa se 12 nibo bakomeje kugenda bagumura abantu bashuka abantu ibidafite umumaro ntabwo ubuvuzi gakondo ari idini ntabwo ubuvuzi gakondo buvurisha izindi mbaraga n'ibikomoka ku nyamaswa ubutaka n'amazi mu by'ukuri ntabwo negujwe ndacyari umuyobozi Nyirahabineza Gertrude benshi bazi nka Shangazi Jenny abantu benshi bazi kare we perezida wa urugaga cyangwa se w'ihuriro ry'abavuzi gakondo mu Rwanda ariko uyu munsi muri Stade Regional I Nyamirambo habereye igikorwa bise umunsi nyafrika w'abavuzi gakondo tuza kubona undi muyobozi cyagenze gute ngaje kubona undi muyobozi ntabwo ari byo ni ngewe muyobozi w'abavuzi gakondo nitwa Nyirahabineza Gertrude uko ubivuze aba mpagarare mu rw'ubuyobozi bavuze gakondo ku rwego rw'igihugu natwe 2019 mu kwezi kwa gatatu ku itariki 28 ntorwa na Assemblée Générale amatora yarahagarariwe nasimburaga n'uwitwa Gafaranga Daniel bamuha ibaruwa imweguza igaragaza ibitaragenze neza bamusaba yuko yatumira ba Assemblée Générale kaza igatora nanjye njya muri abo ngirirwa icyizere n'abanyamuryango barantora hari intumwa za Minisiteri y'ubuzima hari intumwa za Rwanda FDA ikigo cy'ibiribwa n'imiti bigenda neza cyane ngira ayo majwi hanyuma se uyu munsi kugira ngo tuze kubona ibi birori byagenze gute ibi birori ntabwo navuga ko ari ibirori mu gihugu turavuze gakondo 3000 kandi wabonye ko ari abantu batarenze 200 navuga ko bawizihije ariko twawizihije ku itariki enye z'ukwa 8 kubera ko umuganura nawo ari umuco w'abanyarwanda turavuga tutirekana aho tusangire nibwo twari dusangiye umuganura nk'abavuzi gakondo kuva 2011 ndavuga nti reka duhuze dusangire umuganura kuko nabyo ni umuco wacu nk'abanyarwanda nk'abavuzi gakondo bavurisha ibimera ubwo rero uyu munsi gakondo uyu munsi mukuru wabaye ni ukuwiziza nk'uko n'abandi hose bawizihije ariko abari muri stade Nyamirambo n'abantu bigometse ku ihuriro ry'urugaga ku ihuriro ry'ihuriro ry'abavuzi gakondo hashe kuvukaho ikibazo kwa 8 ku itariki 3 z'ukwezi kwa 8 itariki 2 nduba biraho twari Musanze hariho amakosa yakoze niko nabyita biba ngombwa yuko rero dutanga ikirego muri RIB tanze ikirego ayo makosa nayahe oya nibanga koko biri muri RIB biri no mu nkiko yafunzwe baramurekura ariko aracyabirimo uwo ninde uwo ni Uwimana Betty yari unyungirije yari vice president yari unyungirije biba ngombwa rero yuko ahita yigumura aragenda azana abantu mu karere ka Ngororero abajyana muri hotel 10-2 afatanyije n'umuyobozi w'umudugudu bita Aimable Sandro baratora bavuga ko bashyizeho ari inama rusange mu by'ukuri nta bandi bantu bahamagawe ndetse na Minisiteri y'ubuzima ntabwo yigize inyandikira yabaruwa ngo mvuge ngo ndegujwe nkabona barampamagara bati ngwino tugiye gutangira kureba ibigenga itegeko ryanyu uburyo ryakosorwa turifuza ko umugira amategeko bagenga nkabona nditabira mu yandi magambo mu iminsi yo minisante ikeneye abavuzi gakondo ni wowe bazi ni wowe bazi ni njye bahamagara kuko niba ari wamfite ni yabo twatoye 2019 mu kwezi kwa gatatu ariko ibaruwa ndayiguha nayo inyemerera kuba umuyobozi Dr. Diane Gashumba ni we waduhaye iyo baruwa kuri 25 z'ukwa gatanu iyo baruwa rero niyo ngenderaho kuko iyo habaye guhindurwa nka minisiteri dufite mu nshingano nka minisante dufite mu nshingano bakwandikira iyo baruwa bakagusaba gutumiza abanyamuryango kugira ngo habeho amatora mashya cyangwa se komite nshya isimbura icyo iyi ntabwo rero nigeze nyibona kuko aya matora ntabwo nyazi
icyo giye kuva vice president wawe yakwigomeka ego ubwo wayoboraga wenyine cyangwa abandi twifashishije ariko twarimo tureka ngo covid ibanze ivemo kuko 2019 2020 twari kumwe 2021 twari kumwe 2022 mu kwezi kwa kabiri nibwo twagiye Musanze kureba tukebura abantu ko bagomba kwikingiza kugira ngo tutagira abasigara badakingijwe hari abari bafite imyumvire y'amadini nibwo habayeho ako kantu ariko inzego ziri kubikurikirana nabyo nta kibazo gusa kiriho nuko hariho kwigomeka kandi uko kwigomeka kukaba kudafite aho bushingiye ntabwo iki gihugu ari igihugu kitagendera ku mategeko ni igihugu kigendera ku mategeko gifite demokarasi gifite inzego zirubakitse bikaba biri muri ribu hari n'ibiri mu nkiko kandi bakaba bakomeje kubikurikirana ntabwo rero nibaza impamvu abavuzi gakondo bamwe agenda afikira imyumvire itari yo bati nimuze tujye hariya ntabwo ari byo nababwira ngo nibahumuke barebe kure bashyigikira urugaga bakunda umwuga wabo bashyigikira ubuvuzi gakondo kandi birinde kirazira kwa guca indasago kwa gukura ibyinyo dore ko bagenda bababwira ko ari byo bintu mwabujijwe urumva nk'umuntu wari umunasi ntabwo navuga yuko nashyigikira umuvuzi gakondo ngo agenda kuri ibyinyo agenda cibirimi yego agende abaga ibibyimba agende abyazi agenda cumbi ibintu biduhuza n'inyamara amaraso ntabwo tubifiteho ubushobozi biba ngombwa yuko rero mbaha ayo mabwiriza na minisiteri y'ubuzima nayo ikadukangurira kubikora kuko niyo dufite mu nshingano turabashimira cyane mu by'ukuri twabashije gukora ikijyanye na gahunda yo guhuza ubuvuzi gakondo n'iterambere rya leta ku buryo natwe tuba umwe muri gahunda za leta tukabashishikariza gukora iyo miganda izo mituweli nta kwizera ngo ubuvuzi gakondo bwonyine burahagije gahunda za leta tubasha kuzinjiramo ariko nyine uko kwigomeka nako bikomeza kubera abandi umutwaro bati twiberaga mu buzima bwiza ubuyobozi bwa mbere bwatugendekeye neza ubwa kabiri baradumbukije duhuje na leta ni ikibazo gikomeye byakombye guceceka ariko nanone tutagaragaye ntibamenye ko duhari no kugira ngo itegeko risohoke biba ngombwa yuko natwe tunahumukaraga igihugu ni icyacu ubuyobozi ni ubwacu nshimira na perezida wa repubulika wemeye ko itegeko ryacu rikosorwa na minisiteri y'ubuzima ikabidufashamo ni ukuri bikozemo inshuro zirenga nk'eshanu badusaba kuza kumva amabwiriza tugenga kuyakosora kuyashyira ku murongo kugira ngo bibashe kujya mu nteko ishinga amategeko badutunganyiriza itegeko ariko polisi nayo yarasohotse hanyuma nyuma y'uko mubonye yuko hari abaje bakigomeka nk'uko mubivuga bagakora ibintu biyita yuko ari abayobozi b'urugaga cyangwa se b'ihuriro ry'abavuzi gakondo mu rwanda byo murabiceceka gutyo gusa cyangwa ariko mugenda kuko n'ubundi muri ribu birimo kandi twatanze ibaruwa twandikira meya w'akarere ka Nyarugenge tumubwira ibi bigiye kubaho twandikira ubuyobozi bwaho mu nzego z'umutekano ko hari umuntu ubiri inyuma w'umuyobozi w'umudugudu wa Nyakabanda Sandro Yemabure twambaza Imana nduva biri aho tuyisenge harimo n'abandi n'abantu batarenze 10 cyangwa se 12 nibo bakomeje kugenda bagumura abantu bashuka abantu ibidafite umumaro ariko byose ntabwo muri aba bantu twabonyemo abavuzi gakondo twabonye biganjemo abantu bambaye n'imyenda igaragaza yuko ari abarangi abarangi nabo basanzwe mu bagera mu bavuzi gakondo harimo umugabo bita Kajongi nawe ni umuntu twavuga ko nawe asa n'uwatunaniye ntabwo abarangi ba wowe ni abarangi ariko bavuga ko afite idini ryitwa abarangi ariko abarangi dufite bavurisha ibimera tuba bafite rwose kandi ntacyo badutwaye bavurisha ibimera kuko nanjye mpagarariye abavurisha ibimera bikomoka ku nyamaswa ubutaka ndetse n'amazi we rero avuga ko nta bimera bavurisha bavuga ko bavurisha imbaraga z'abarangi yego ariko ni ukuri yere kwica izina ry'abandi barahari bavurisha ibimera bavurisha gakondo abantu bagakira ahubwo nabo bafite ikibazo gikomeye cyo kuba yarise ko ari idini yarafasha abantu akabumvisha ko batagomba kuvurisha ibimera akabumvisha ko minisiteri y'ubuzima yamwemereye kuba yakora ibyo bintu yabwira abantu ngo nibave ku bimera ngo nibagende bakoresha izindi tukabona ari ibintu bidafututse bidafite umurongo nawe nyine ubwo urumva niba naramubwiye nti ntabwo wemerewe kushinga idini ugaragaza ko utavurisha ibimera ni kuko ihuriro rivurisha ibimera
ibikomoka ku nyamaswa ubutaka ndetse n'amazi ni impano barazwe na turagwa na basogokuru ariko ntabwo bivuze ko avuga ko ari idini ntabwo ari idini ubwo rero urumva nawe yaprofitiye muri ako kavuyo kabigometse nawe navuga ko yigometse nubwo abandi nabo batabashije kubizamo wabonaga ko bambaye imyenda y'imyeru yanditseho abarangi afite intuza ni nk'itsinda rye niko nabivuga kuko bagiye bicamo amatsinda afite yitwa ubarwa aragaragaza ko ryemewe arabwira abanyamuryango bati mwe muvurisha ibimera nimutaza mu munsi mukuru ntimuzongera kuvura ubwo murumva ko harimo ikibazo inzego nizo zakabashije kubikurikirana ariko ntabwo yemewe arimo arabeshya abanyamuryango ntabwo ubuvuzi gakondo ari idini ntabwo ubuvuzi gakondo buvurisha izindi mbaraga n'ibikomoka ku nyamaswa ubutaka n'amazi ndetse n'ibimera ni ibintu byo kugenda nyine basakuma abatabasha kubahiriza amabwiriza agengwa na Minisiteri y'ubuzima akaba ari wowe yiyegereza hakaba hari ikirego cyari cyatanzwe mu kwa munani ku itariki eshatu turi Musanze cy'amakosa yakoze ntongera kuvuga nibwo yahise agendazana abantu ba Ngororero abapakira kwasiteri abazana muri hoteli niba ari hoteli hano Nyamirambo muri Ten Tutu abariho bagenda barihugika bandika ibaruwa bagenda bajya mu baturage babasinyisha bati twegujwe Nyirahabineza Jetrit mu by'ukuri ntabwo neguzwe ndacyari umuyobozi niba urwego ruduhagararira kugira ngo amatora abeho abanyamuryango bakaba batwemerera nk'abayobozi tukaba turimo gutegura uburyo habaho amatora igihugu cyose aho baherereye bose babizi tukazabasaba tugacishaho itangazo tukavuga tuti turabahamagaye hagiye kubaho amatora nsigaje manda y'imyaka ibiri ariko hari imyanya tugira ngo hazabeho ihagararire urumva rero we akimara kumva ibyo bintu anafunguwe avuga ibintu byinshi ko na Nelson Mandela yafunzwe agafungurwa ibintu byo kwigomeka burya ntibigira umurongo yahise agenda akajya agira abagenda ashuka babona abantu 200 mu bihumbi bingahe ni agatonya nka mu nyanja ariko nabo twababwira ngo barayobye nibaviyo reka dusoze dusobanurira abavuzi gakondo n'ubuvuzi gakondo muri rusange bamaze iminsi barwana urugamba rw'uko hari inzego za leta zivuga ziti umugabanye imvugo zimwe na zimwe mu kwamamaza ibyo mukora kuvuga ngo muvura indwara zose ati iyo mvugo irayobya abantu yego mufite ibyo muvura yego turanabyemera turanabibubahira ariko kuvuga ngo muvura indwara zose murakabya ibi by'akavuyo kari buze mu bintu byanyu ntibiza gutuma abavuzi gakondo barushaho kubatakariza icyizere ntabwo navuga ngo baradutakariza icyizere kuko Rwanda FDA yarabihagurukiye kandi nayo turayishimiye ko itatujya kure ikigo cy'ibiribwa n'imiti abamamazaga ku maradiyo nduva barabonye amabaruwa bahagarika natwe twaravuze cyane na rura ubushize yakomeje gutanga amatangazo na Minisiteri niwema kubabuza kuko kuvuga kuvura indwara zose ntabwo uri Imana umudokotera ajyana agakurikira niba ari umudantiste akavuga ati ni umudantiste niba ndi indwara runaka niba ari byo yigiye nibyo aza kuvura ariko kuvuga ngo uvura indwara zose we ntabwo bibaho nabyo ntabwo byaba ari byo byaba ari ukwezi kuruka cyangwa se kubeshya abanyarwanda rero inzego zirimo kubikurikirana hari abo bahagaritse na n'ubu hari abigomeka bagasubirayo ntabwo inzego ziryama nshimira Minisiteri y'ubuzima nshimira urwego rwa RIB nshimira inzego z'umutekano na n'ubu ntibaratuza ariko nanjye navuga ngo niba koko uzi neza kuzinduka kujya kuri radiyo kandi byaragahagaritswe nakwita ko wigometse icyo gihe rero tubibwiye abantu nibo bagenda bati dore uriya mugore aratwirukanye ntitwabamaza ntitugira dute abo nibo bagenda bakajya nyaboneka nababwira ngo mureke twubake urugaga nimureke twubake ubuvuzi gakondo bwifuzwa tugendere kuri gahunda za leta tugendere kuri Minisiteri y'ubuzima idufite mu nshingano tuyumvire tuyubahe ibyo dusaba tubikore ubuvuzi gakondo buzatugirira akamaro n'iterambere n'ejo hazaza ubuzima bw'umuryango bugende neza urakoze cyane rero nsoje nshimira ukwezi TV ndashimira abavuzi gakondo aho bari hose basigasira umuco w'abavuzi gakondo ndacyara umuyobozi mu gihe muzumva ko ikizere mwakinkuyeho tuzabatumira muze na Minisiteri y'ubuzima izabihari yongere dufashe amatora nk'uko ijya ibigenza yandika ibaruwa mbahamagare muze mutore ubundi buyobozi ariko uyu munsi wa none ninjye muyobozi njye Minisiteri y'ubuzima yandikira amabaruwa ndayafite njye umaze iminsi nkosora itegeko njye ubareberera njye ubafasha buri kimwe kandi turafatikanya
so kuvuga ngo nuko gutegeka ahubwo ndayobora mukizere mwangiriye rero ndabashimiye iyi tariki ya 31 mbifurije umunsi mukuru nyafrika aho muherereye hose nubwo twakoze ku itariki enye muri Olympic Hotel ariko uyu munsi wose nyafrika nibwo wakozwe neza nababwira ngo nimusigasire gakondo mukunda igihugu mukunda ubuyobozi bwite bwa leta mukunda umuyobozi wacu Paul Kagame wemeye ko ubuvuzi gakondo bubaho tukavura nta tegeko nta utubuza kuyobora nta utubuza kugira gute nababwira ngo nimucike intege nimutezuke n'itegeko riri hafi kuza igihamya nanjye ndumwe mu barikosoye ndumwe mu bitabazwe bizagenda neza ndabizi nimwitabire gahunda za leta iterambere murigire mu ruhare mukunda igihugu cyanyu mwese imihigo aho mutuye ndabashimiye cyane nimucike intege kandi turi kumwe urakoze cyane urakoze namwe.